narose pasiteri Joel apfa ari mu nzira yo gupfa abantu tumaze kuryama nabyo kuva mbayo barenga ibihumbi bibiri harana abo twaryamanye mu masengesho ku misozi urumva si bibiri ahubwo birarenga pasta wende kuri gusambana uko biryo ha wende wiyo byaje ubyakira tuvugisha kuri bara abapasiteri bicucu barwanira barwanira ku karubanda niba uri umushumba ukaba utashobora gukiranura intama ahubwo ugafatana n'umushumba mufatanyije kuyobora za ntama mu karwana muri ibigoreke nge numvaga ntazanakizwa n'Imana narayirwanyirije nanywesheje ndi umuntu wanywesheje bibiliya itabi bibiliya niyo yatumyenwa igikamba kuko nararebye nsanga mbona barokore barirwa bavuga ngo Imana ndavuga ngo iyi mana ko kwibaho ngiye kufata biri abavuga ngo ni bibiliya mbinywesha itabi niba ari yizazi y'inyambure ariko nyuma y'ibyo ndashimo musara urashimo musara mu busambo ndashima yamvuze ariko cyane cyane ndashimo mwami Yesu Yes, reka nongere ngushimire kandi nizere kukomeje kugubwa neza nkwifurije amahoro y'Imana ndetse n'ibyiza bituruka ku Uwiteka bite naho herereye nyine nye ngenda gusuhuje yes ndi kumwe n'abagabo babiri ndi kumwe na Byakunuka maniga Sharifu umugi ako bunini ndaguha iryo zina mwana byamaze nabyo byihorera twikomereze byamazina byihorera Byakunuka ninde wagwaye iryo ninde wagwaye izina rya Sharifu w'umugi nuko ari izina ridashishurwa nyine Byakunuka maniga ndi kumwe na Byakunuka ndi kumwe n'undi muntu Byakunuka arajya amufatira mikoro nta kibazo ndi kumwe nande wundi ndagira ngo wivuge nitwa wihoreye Francois Carlos witwa Carlos rya ryavuye ryavuye ubwo nshatse kuvuga ndo umukirisitu ryavuye rero ku mana undi pasiteri yanyise cyangwa se ababyeyi banyise uwihoreye isobanura ucecetse na uryumyeho yego cyangwa se uwihoreye ahonga biki naho nkijijwe menye Yesu ntangira gusesagura oya Tago nasesaguye Byakunuka iyo yimuhe yimuhe noneho ngiye nkwegere yakire ubwo rero maze gukizwa Imana ihita inyita nayo inyita Carlos ubwo bivuga ngo ndota cyane nanasobanura inzozi Byakunuka ntago warose ngo byibura umubwire ibyo warose gusobanurire narose pasiteri Joel apfa ari mu nzira yo gupfa Kuki waroseje we rapfa? Reka nkubwize ukuri. Ntuzigere ukora ikosa ryo kuba umuntu kwifuriza ibibi umurotera ibyiza. Wapi? Umuntu wese ukwifuriza ikibi na uzaharanira kumurotera nabi. Mbi partout kimwe kimwe. Karo ati ari mu nzira zo gupfa. Nicyo bisobanuye umuntu wese ndotewe ndayapfuye bisobanuye ko umuntu ari mu nzira zo gupfa koko no kuvuga ngo urupfu sinzi urupfu yaba yarose urwarirwo kuko impfu ni nyinshi harupfa mbega ushobora ushaka kurota wapfuye ariko ugiye kuva mu mwuka ukajya mu bibi nge narose yapfuye mu mufuka yakenye ari mu nzira rero yo gukena ubwo ngubwo ubwo bwo ibyo byo yaba ari mu nzira yo gukena kuko ibyo ndi kubona arimo biri kuri YouTube ubanza nunda ndumva ari cyo ngicyo ngo nicyo rero asiga nareba nk'umukene ahubwo nti warose ahubwo watekereje oya Joel asiga nareba nk'umukene kandi ni urose hano ukuntu ubona avuga n'ubwoba ku munwa sibyo ni ukuvuga ngo afite ikintu cyitwa umwaku w'umugage kuko umwaku wa mbere kuri Israel no kuba udafite amafaranga pasite ndabeshya okay ntabwo no kuba udafite Yesu Yesu utagira amafaranga shaho ujya kubyo bintu bya macinga ko Yesu atanga amafaranga ariko amafaranga ntatanga Yesu Yesu atanga amafaranga Yesu agira konti afite amakonti yose abaho yisi jamais nicyo uheraho ubihakana none se ahubwo ushingira ku cyo ubihakana nge nta yaramu
nje yarayampaye nari umukene utarize ishuri narim nizane yanje ya primaire ariko uyu munsi ayampaye antungiye umuryango w'abantu 15 Okay, ibyo byo ntabwo twakurwa kubikindaho. Imana guhezagira. So, reka nkubwire. Yesu Kristo ndamwemera. Yego. Ko yadupfi nubwo hari byo bamuvugaho rimwe na rimwe ntemera. Hari nkaho bavuga ngo urupfu rwaratsinzwe kandi duhora kumarimbi, sibyo? Yego. Duhora kumarimbi, sibyo? Yesu Kristo hari byo yakoze twemera, sibyo? Ariko hari nibyo bamushinja cyangwa se bamwitirira ugasanga rimwe n'umwe twakabije kugira ngo aho usanga abakobwa benshi baheze iwabo ngo nabageni ba Yesu abeshye ntabwo nzi ko babyakira kuko iyo muri isi harimo abavangirwe benshi harimo abayobye abavandimwe abavangirwe n'amande past nkubwo uri umuvangirwe njyewe se ndi umuvangirwe gute ushingiye kuki impamvu mvuze ko uri umuvangirwe nuko uvuze ko wemera Yesu ariko utemera urupfu no kuzuka kwe nemera ko Yesu yapfuye sibyo nemera ko Yesu yanazutse sibyo ariko stire icyo ntemera nuko urupfu rwaratsinzwe kwatsinzwe yatsinze urupfu atsinda na kuzimu impamvu bavuga ko urupfu rwatsinzwe kuko ugenda wambaye agapfukamunwa ibyo ni itegeko ry'isi iri ni itegeko ry'isi kandi na Bibiliya iduhugurira cyane kubaha abatuyobora nese pasite ubundi amategeko y'Imana yabereyeho iki ngiye uko mbyumva numva amategeko y'Imana yarabereyeho kugira ngo tuyice yabereyeho kugira ngo ahugurira abanyabyaha kwegera no guhindukirira bakava mu nzira mbi bakajya mu nzira nziza none se pasite wowe wemera Imana ya Isiraeli Imana ya Isiraheli. Wemera ko turindwa n'Imana ya Isiraheli? Nge nemera ko ndindwa n'Imana bita Uwiteka. Ariko ya Isiraheli ntuyemera. Imana ya Isiraheli. Niyo iyo mana. Urayemera. Imana ya Isiraheli ndayemera. None se niba wemera ko turindwa. Ariko bita Uwiteka. Ah, niba wemera ko turindwa n'Imana ya Isiraheli. Kandi aba Isiraheli bakabarindwa n'imbunda. Ubwo iyo mana ya Isiraheli ikora iki? Impamvu kwizera sinzi icyo wita kwizera urabanza usobanurire kwizera icyo ari cyo kwizera ni ukurindagira ku bwonko reka nkwereke impamvu kwizera ari ukurindagira ku bwonko already kwizera ni ukwizera ikintu udahamanya n'umutima ko gihari uzareba nshakuguriza amafaranga yanjye ntazi kuzayanye pasi reka mfe ko kwizera nyaguhe byakunu hari ibintu nshaka kubabaza mwembi muri babiri byakunu wemera ubuhanuzi umva kubyemera ni hafi ya ntabyo hafi ya ntabyo ntabwo ubuhanuzi burya ni gake cyane rwose nabwemera gusa mpamya neza ko arushobora kuvuga bigahura wavuga bigahura ndabyemera hari ubihura bigahura sibyo ubwo ubihuragura bigahura ni nka Joweli hari gihe bihuragura wenda rimwe na rimwe bigacakiranira mu nzira sibyo nkuko yavuze ngo ugiye kubura cano Azasha uri amunyagwa ngo ni Joweli. Enda vuga ngo na njye naramubwiye. Yahanuye ko nabuze cano. Na isengera igaruke. Kugira ngo nyemeze na isengera igaruke. Hanyuma yongera yisubize yo. Byibuze mbanze mbona iki erega burya reka nkubwire. Burya na Yesu Kristo hari ibintu yagiye akora. Byatwemeje ko Yesu Kristo ashoboye. Yesu Kristo yazuye Lazaro. Yesu Kristo yahumuye impumyi sibyo Yesu Kristo yakijije warembye sibyo Yesu Kristo yatubuye imikati Joweli niki yatubuye sibyo gutubura umunwa gusa hari ikindi ya wihangane kuba ndi kuvuga mugenzi wawe ndabizi burura babaye njye ntago mbabaye kuko iyo wishyize hanze urahajya awe nibyo nawe uzi ntuzakora ikosa ryo kumvaga ku bintu bijyanye na business zanjye saha nuri bindi ndanavano ngo hanure ubwo kizagira ibyago mpanure ntibibi tuzahura bwo tuzahangana
kuko erega nubureka nkubwire la promesse c'est une dette niba ugiye guhanurira umuntu making ashobora ko ibyo bintu bizabaho dore mufite bashiki bacu mwatumye bahera mu rugo ngo muri kubahanurira ngo bazabona abagabo uje ngo wose wafite amajigo uje wo niyo ngo dore birenge biratambamye uje wo ngo imana ni yagusondeka ngo guhe umugabo w'umukene bashiki bacu benshi mwatumye bagumirwa ndabivuze dufite abakobwa basenkanitse sinzi niba bo ngabo atari cyo gishoro mukanya arimo mbwira ko maze kuryamana n'abarenga 2000 iyo hataba bo ngabo rero babeshywe bakaguma mu rugo maze kuryamana n'abasaga 2000 nge nakoze ingando izi ngando abantu baba barimo ukuntu babangana oya urabeshye kuko bajya mu ngando ni beshi n'uwo gutunze mikoro yagiye dukukubwira abantu tumaze kuryamana byo kuva mbayeho barenga 2000 no kuvuga ngo harimo abo twaryamanye mu ngando harimo abo twaryamanye muri dorto ari ku ishuri ugiye kubara harana abo twaryamanye mu masengesho ku misozi urumva si bibiri ahubwo birarenga ibiri biranarenga ahubwo rero bivuga ngo uri shitani ari nabo twaryamanye mu bitaro ese wa muvandimwe kugira ngo kuryama ni kwinshi sinzi kuryama nshaka kuvuga uko ariko wasambanye umbwiye ko wasambanye n'abantu 2000 a pastor wundi kuri gusambana uko biryoha wundi wiyo byaje ubyakira mfite umugore wanjye bita Uwimana Corodina igikorwa cyose abasha simusambanye naramukoye maze kumukwa aranyemera anyemera ndushye uyu munsi ndi umugabo ubyaye gatatu bivuga ngo rero mfite icyubahiro cy'ubugabo cy'umuntu ufite data bukwe na mama nicyo ngiye kumubaza mbere yo kubona wa mahoro Corodina nawe warahatwe yitwa Uwimana Corodine ariko harahiye nawe nta umuntu nabonye bwa mbere ubwambure yego yitwaga yitwa Uwimana Corodine ndome wone ko yavuze nari imanzi nawe ari isugi pastor ubwo rero wabiwe n'iki ko ari isugi kandi utarabikoze impamvu wamenye gute gutandukanya isugi n'utari isugi impamvu nabimenye ndi umuntu wari ukuze naganire n'abakuze nganira n'ababyeyi ndi umuntu umwe mu bahuguye ingo uyu munsi kandi nanazihugura kuko ndi umuntu umwe mu bantu bitwa ko bagira ikintu cyo kubana n'abantu nge mbana n'abakuze nganira simbe ndeba abakirisi tugusa niyo uri umupagani nabonye ukuze pastor reka nkubaze ikintu kimwe nk'ubu twicaye ahangaha sibyo umukobwa yicaye yari akagira atya sibyo ukare wowe ntihashya njyewe ngengirira ari mbishatse ariko iyo nabishatse sindigira pastor reka nkubwize ukuri ngiye guha urugero rumwe uramutse uri mu rusengero rwawe rwuzuye abakristo b'abagabo imbere ukahagarika umukobwa wambaye ubusa ugakora kuri buri mugabo hano wasanga bimeze gutyo buriya pastor reka nkubwire tujye tureka kujijisha umugabo ateye mu buryo bwo kwifuza none si Imana yakuremye kugira ngo iyo nyundo wahoze umbwira tunyundure inyundo imisimari cyangwa none hari ikibazo nge nshaka kubaza pastor ni wenda kugira ngo n'abagabo urahugura ni igiki kirango umukobwa w'isugi ni n'igiki kirango umugabo w'imanzi kugira ngo umukobwa abemenye ni ukurindagiza ababyumva sibyo kuko reka nkubwire rega emi buriya mu ruhande rumwe wenda hari nse nunganira pasiteri ni byiza ko umuntu yitwara neza gusambana akabireka nta n'ikiza cyo gusambana sibyo ako pasiteri umubiri uraryana pasiteri umubiri uraryana sibyo utararibwa reka nkubwire buriya wo kuribwa n'umubiri waribwa n'intozi umubiri uraguturatuza umva umubiri uraguturatuza umva bya bindi bibi so ikintu kimwe nemera buriya abakobwa hari tujya tubarenganya wowe ugakenera kujya kumenya mbese ugakenera kurongora umukobwa w'isugi sibyo ese mbere yo kumenya kujya kurongora umukobwa w'isugi wowe uri imanzira sibyo ni gute wowe ushaka isugi kandi wowe utari imanzi hari ikibazo yambajije bantu kinsubize kandi abantu batumva yuko twatanye uri umukozi w'Imana ariko nako kantu bashoboye kukamenya uravuze ngo washatse umugore w'isugi nawe ugenda uri imanzi ugera iwe iwo agera iwawe mwese ubwo ntago mwari muzi iyo biva n'iyo bijya uvuze ngo waganiriye n'abakuru bakubwiye ko hari igiki kirango umukobwa w'isugi n'igiki kirango umuhungu w'imanzi ni igiki ariko shaka nkubwire eme reka wenda nse nungarukira pasiteri
icyo kibazo nanjye sinshije ko pastor yakigusubiza ni ukuvuga ngo ushaka kumenya imanzi ni suji nawe azegera abakuru sibyo aya aya kankubwire utaza kuzimuza pastor kandi afasha abantu afasha abantu nibyo ariko nanone uyu tumurinda ni umukozi w'Imana nubwo ntazaho bahana yakazi nubwo ntazaho Imana yamuhereye akazi nubwo ntigeze nsoma kontra yabo ariko ni umukozi w'Imana please pastor nge nyibwirira byakunuka mwihorere ndagusubiza burya akeshe usibye umuco wacitse yego twigishijwe ko umukobwa wese agira indangagaciro na kirazira iyo umuntu afite kirazira akeshe hari byo twiteranya nk'umuco cyangwa se nk'ubu nk'imyitwarire uyu munsi ushaka iyo suje uri mumbwira iya mbere nabanje kumureba umutima sindebamo imbere ariko narebye imyitwarire buretse sinakuretse ukavuga se aze pasite ku buryo se none waza no kunjunja reka simvuga uyu munsi ndagucecekesha mu izina rya Yesu buretse urabikirage ntabwo uri bubikirage okay pasite ntunzwe n'umuntu ntunzwe n'umunwa ako nawe utunzwe n'umuntu none se pastor watunzwe n'iki bo reka nsubize nibitabo ibyo ndabyihorera nawe utunzwe n'umuntu bo icyo nari uyu munyamakuru n'umuntu nawe n'umuntu twese dutunzwe n'umuntu twese ni wo cyane ko udafite ururimi n'urufite ntarukoreshe ajya yicuza iyo yumvise abavuga abasha kwicuza akaba ngo nange yingira nk'uko yamugize bo bivuga ngo iyo nari ngiye kuvuga ngo umunyarwanda kazi aho yavaga akagera yabaga icyo bita ngo iyo habaga akagoroba akababyeyi akagoroba akababyeyi naho bigishirizwaga kuba wenda muri iyo myitwarire kuba rero bararindaga ubusugi cyangwa se umubiri wabo kuba avutse akarinda kura kuko tuzi ko hari ikintu tarutse babigishaga gukuna sibyo yego ukuntu byo bita gutumyeyo sibyo kurumva mu muco n'umuco wa kinyarwanda ntagira uvuga ngo mvuze ibishego kuko ni umuco wa kinyarwanda nta kibazo biranavugwa sibyo no akuko wari ugatarutse je mpamvu nga rubohero okay muri urwo rubohero bigishwaga uko bazafata abagabo bakigishwa byinshi ariyo mpamvu uyu munsi bari kuvuga ngo nta marene nta na parubaho kuko nuwanyigisha nugiye gushakwa ntabwo abwirwa nabo bapare nabo ubwabo ntibamenye ibyabo ntago para kubwira ngo baryamana n'umugore gutya oya kandi ari cyo para ako pastor reka nkubaze ikintu kimwe yego ntararenga aho ngaho hari je bajya bavuga ngo umuntu umwe twiye tuganira arambwira ngo burya ngo ngorore ya marene mu bukwe ngo abatwaye inzaratsi yakuye kwa nyina w'umukobwa ibyo ntabyo nzi cyane ahubwo ari none rore ya marene mu bukwe ubundi ni iyi rore ya marene ni ukuvuga ngo rore ya marene uburyo tuzi marene marene aba ari nk'umuntu uhagarariye mama w'umukobwa wumva uhagarariye mama nyina w'umukobwa kugira ngo ajye hajye kurwubaka nyine we ni nk'uwakwigisha kuko keke kubabwira uko bazafata inzinga kirago nyine nuko azitwara nasanga amashuka yobye cyangwa se ashashe na ngo anasohoka babikoze simbizi kuko wanjye tutigeze tubikora ntabwo mbizi cyane ko jyewe marene ubundi marene na pare oya marene marene na pare pare uburyo muri iyi minsi bimeze sinavuga ngo ntibabikora kuko sinzi kuko iby'isi byarahindutse uyu munsi agaciro karatakaye kuko uyu munsi urasanga bashyingiye abageni ugasanga bafashaga bafatanyize agatoki ku kandi nyamara bajya ari abagiye kubera abo bana amaso rero ntabwo wambwira ngo ibyo bishobora kuba bikorwa cyane wowe uranabizi none se ubundi gufata umuntu kujya kuba agiye gukora nk'ubukwe agafata pare w'umusore nk'uwo pare w'umusore ubundi abenda kumwigisha iki pare w'umusore pare w'umusore ubundi ubona akwiye kubaho rega menya ngo umuco waracitse kandi agace nko kubona umupasiteri w'umukuru none se reka nkubaze niba ntafite mama unyigisha yuko kubaha umukuru bibiri ngombwa cyangwa ngo ngire nyogokuru unyigisha ko abantu bakuru bazi umuco ese ubundi urabona nzamenya ko umuco ubaho gute nzakandagira umuco kuko ntamuwanyigishije umuco burya inzira ibayireho ho gukandagirwa rero none se abantu birengagiza amategeko batazi ko itegeko rihana nibyo bivuga ngo rero nicyo niko bihagaze paste uko nyine urabisobanuye nuko nyine ubyumva ko nyine umukobwa agomba kujya ku muhungu ari gutyo okay
njewe ntabwo byari bya kera ako paste bo muri imisi paste nkundira nkumba zakaka nikansubiza aka kana ariko okay no kuvuga ngo ibikwiriye nuko umukobwa agenda arisugi umugaba umusore akaba muri imisi bagira ubushyuhe muri kigiye bite nuko nta kwigishwa bigishwa nabi bizwi ko umugabo wese umusore wese afata avance sirisarere ubwo no kuvuga ngo iyi avance nitumye abantu batwarira indi wabo kabiri una poyaraje ni usanga abantu benshi simvuze wenda ko bitabaho mbabari ikintu cyaho na pacyubahwe okay nta kibazo cyo uko kiri iyo na poyo niba hari abashinzwe abajyanye byo kuvuga ngo mubyare ngo mugwize ngo nkumuse y'u Rwanda ivuga ngo mubyare twumvikana ngo mubyare ngo mwuzure ngo mugwire ngo nkumusenyo wo kunyanja pasi cyukibwiriza sinkenye ubusubyaye bangana nange bitumye nkubaza ubyaye bangana ko arongo abagore 2000 ubyaye bangana ntabwo ndesaroma we yarongo asaroma yarongo 1000 je wanyibwire ko yanditse muri bibiliya okay ibaze 1000 ariko nawe ni rwo rupfu nawe yazize w'1000 no ariko no ni cyamama esne arumuzarafu warwava mu rusengero byakunuka ushaka kuba icyamamare ushaka kuba icyamamare saroma ratwika subiza akakanda ushaka kuba icyamamare ntago ndi nacyo uricyo bimwe bikaze ntabwo uramamara mba gusa wenda kwari kwiganirira ntabwo paste ntabwo ndi icyamamare sibyo ariko nabaye nacyo ntabwo ari bibi ni nacyo ushaka kandi ni Imana ikiguhe ndakigusabe nk'umukozi w'Imana ariko wamamare mu byiza none se pastor we ntabwo ushaka kuba icyamamare njewe ikintu nshaka kwamamaramo ni ijambo ry'Imana niryo nshaka kwamamaramo kuko namamaye mu isi bigera kure nashakaga kwamamara ku buryo nica abantu mbese urashaka kuba indagire ya Kristo nkabu wonyine nishaka ndindagire mu bye ariko sindindagire kushaka kuba indindagire yabo pastor kankuba z'ikintu kimwe ku Imana yashyizeho itegeko ravuga ngo gusambana n'icyaha yego sibyo Imana irangije irema umugabo nako irema umusore irema umukobwa ibagirekaho n'irari ibyo bintu yabiremye igira ngo duhime bigende gute byakunuka karamesha ri ese Ugonarinda sesheri wanje. Karinda sesheri wanje. Ahubwo muri aka kanya. Kwari kukwereka ko mfite umusheri. Ufite aba gusheri 2000. Kubimbwira rero nanjye ubumba nuko. Yego yego. Okay, no kuvuga ngo nje ikintu nari ngiye kugusubiza. Ntabwo Imana yaremye umuntu nkuko imodoka bayiremera moteri. Habaho moteri y'imodoka. Itafite moteri ntigenda kuremwa no mubiri Imana iturema yaturemanye ingingo idiha urugingo hari umutwe hari wenda tujye ku maboko tuveho amaboko agira intoki iyo tugeze hasi hari n'amabya reka jyuvuga nakubita ku rwanda reka narwo n'urugingo muzindi okay ntacyo n'umwana arayivukana n'utabivukanye akesha umujyana kwa muganga ibyo byo nta kibazo nuko Imana yaturemye noneho ndayavuze ariko hariyo nsinga buretse gato none ibyo uvuze sheriff karamu niko bakwita uyu munsi koko umaze iminsi ibiri ntabikora no vanaho kubikora uwo mubiri wawe utagize irari ntiwajya muri bara batanga imiti ya kinyarwanda banabeshya maze nk'iminsi ibiri ndashyukwa icyo nkubajije najya kuraguza kugira ngo byemere impamvu rero y'icyo umbarije ko Imana atanze uwo mubiri ikanatanga irari yagira ngo umuntu atwara uwo mubiri nk'uko yawumuhaye niba nirinda kuba nakwica umuntu kandi mfite amaboko yo kuba nabikora nkirinda kuba nagenda nk'ibi kintu cy'umuntu kandi bikaba ari ngombwa neza ko nirinze icyo kintu kuko ari ngombwa nzi ko nzahanwa nacyo nzahanwa kuko nibye niko n'Imana yampaye umubiri impa kuko iyo dusomye ijambo ry'Imana dusanga ijambo ry'Imana rivuga ngo irema Adamu na Eva yarabwe ngo mugende mwororoke nimumara kororoka mbega ntiyaremye Eva ngo imuremere ntiyaremye Adamu ngo imuremere abagore yamuremeye umugore ni isezerano ryatangiriye muri Eden mese pasi reka nkubaze iyo muri statistique bavuga ko umubare w'abagore ari wo munini kuruta umubare w'abagabo tubareke bapfa ubusa none se ubundi
ubu washa muri abo bihumbi bibiri abutunze mu rugo nibanga nyine ndakubajije menya neza ko babagore nubwo bahari sibyo pastor hano hari umugore utagira umugabo ukeneye kurongorwa uwo mugore we arababarira iki uyu mugore rero ntabwo ari bubarwi ndari na byakunuka umurongora nyine arongorwa nande cyo nkubaza pastor karanye nkubaza ikibazo nchake umuko ngengirirari nikinishe kandi ari umukobwa nagakwiye kuryamana none se ubu wikinisha kanga uretse subiza ubundi pastor kuki nanga gusohora ikishaka nanga gusohora igishaka gusohoka ndakirekeramo iki kijya kunyangiza nese kikwangije kanga ubundi byakunuka watangiye ubusambanyu nganute pastor reka nkubwire umuntu utarasamba none umunsi numwe nabireke sibyo nabireke ariko wasambanyeho pastor reka nkubwire kugira ngo abireke nibyo ndo bavuga ngo nanyagiwe reka ninyarire numire rimwe dari iki kintu doranu gikubiye impamvu naje mu mujyo urimo mukanya ndajya mu wundi mujyo wanjye hari ikibazo utaransubiza icyo wambajije ikinishe cyangwa umusore yikinishe hari abakobwa bakwiye kurongorwa none se abakobwa bakwiye kurongorwa ese abo bakobwa uwo musore yarabakoye ese we mugabo wananiwe kunyurwa n'umugore wawe ariko ibintu byo gukwa ubundi uri kuvuga ko ntabagikwa ibyo ngibyo nk'ubu none nta na dote ziriho ese iyo dote nase wibaza ngo imibiri yarahagaze gukwa dore ikintu kitahagaze rero uyu munsi ubwo busambanyi mwandurukanye butumye isirimburwa na covid namwe nimwe mubisebya mubyita gusamba ikintu cyose iyo mwagiha inyitombi kiranuka ese kuki tubyite busambanyi na wemera bibiliya ubanze subira kiriya gitabo kirashumika uracyemera se kiratwika nyine uracyemera kirashumika nabashije nyine nyisubiriza nkuko mbaza nka gusubiza urayemera bibiliya ndayemera kuko si njyewe none se nayihakana ni njyewe yanditse dore ikintu kiriho rero ukemera bibiliya mise mvuga ko byakunuka ibyo akora byose akora ibyaha bizi ako se bihe byana nkora ukora ibyaha by'ubusambanyi uziko gusambana ari bibi icya mbere gusambana bica umuryango kabiri gusambana bituma umugabo wari wubatse wari umunyacyubahiro asenya ubusambanyije arapfa bigumugana umuryango ukabuhombya umuntu arapfa icya apfa adapfa se iyo wanduje icya mbere je karosi nimba ndongo uyu mugore icya mbere reka subira inyuma ku bakobwa mwambajije ngo kwisuge nyishiri nyifata igitsina nkagishyira mu cy'umukobwa biranurira biranurira ntago binuriye kuko uyu munsi ufite umwaku witwa urupfu uyu mwaku ufite nta n'uwawugukura ibitsina ziko hazaba mu rupfu dore impamvu imana yashyize imbere inzira ebyiri hari inzira y'ubugingo hari n'inzira yo kurimbuka kandi iyo ngari iyo hari ifunganye ari n'iyigihogere iyigihogere uyu munsi niyo munyuramo niyo y'ubusambanyi iyo urebesheje amaso yawe ubona abasambana n'abadasambana abenshi ni bande abasambana n'abadasambana urebesha yayinyuma urebesha yayinyuma sanga abasambana aribo benshi kubera biko biryoha oya ni kubera iki nuko ari isigeze pastor reka nkubaze ikintu kimwe niki gituma abantu benshi barwanira kujya kuba mu mujyi urazi impamvu nuko hatwika n'ubutinde wapana ubutinde abantu impamvu nanjye nkubaza impamvu wirirwa ukina filime wiruka inyuma y'abagore n'ugupagasa pasi bwa bukene nakubwiye pasi reka nkubaze none se kuvuze ngo gusambana bitera urupfu nihe sugi uzi ifite imyaka ijana itarapfuye nihe manzuzi ifite imyaka ijana itarapfuye ese ko bose n'ubundi ari uwasambanye ubundi bitera urupfu utasambanye we ntapfa dore impamvu mvuze ko bitera ubu numva kutabikora uzaba wishwe n'iyo umva se nkusobanurire navuze ko hari impfu nyinshi urwa mbere n'urunguru rwa byakunuka utabikoze icyo ni icya mbere nanjye reka nkubwire wivuze ariko sinigeze numva abana wivuze ufite reka nkubwire impfu nyinshi urupfu rwa mbere ni ukubishaka ntubibone sibyo urwo ni urupfu rwa mbere urwa kabiri sibyo wabibonye akira yesu ni ukubibona bikakunanira reka nkubwire ikizica wa mubiri mwahoze mumbaza na nagikatena niyo mpamvu navuze ngo nabanje kujya mu mujyi urimo ariko ngiye kujya iwanjye kwa yesu akira yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe amin nukimara kumwakira arafata iryo rari arari ubundi tumwakire kumwakira nukwizera umwe yesu uvuga kuko wahoze umbwira ko umwemera mbese ni nka kwa kundi mfite amafaranga menshi mu mutwe nabuze uko nyashyira kuri banki ni nako tugomba kumwizera oya
Ewe nibyo? Yesu atandukanye n'amafaranga. Oya nyine nyine. Wambwiye ko umwemera unamukunda. Ah baba. Yesu ni impamvu. Yesu ni niga. Impamvu ntaga ari niga. Yesu aramutaje akareba abantu biziringano muri Kigali. Abakobwa bavuye za Huye, za Nyamagabe, za Nyagatare. Wambabariye gato nkabanza nkabaza pastori ikibazo kimwe. Pastori mbere yuko dukomeza. Sibyo? Ubundi Yesu Kristo wemera ko tugomba kugera ikirenge muke? Yesu Kristo kwa tarongoye wo warongoye ubitegetswe ubikuye ubikuye kuri wabikuye kuri nde kugomba kugera kirenge muke umva ikintu gifata Yesu Kristo ubutuvugana ni ingaragu aracicaye kwasi ese urabihamye ute ko ari ingaragu kutamuzi yarongoye he nyerekana aho byanditse katarongoye Yesu Kristo amaze imyaka 2021 akiri umusore umva impamvu jewe mbihamya jewe kurongora yararonguye cyane yarongwe cyo ricyo nshakumye yapfuye afite imyaka 33 muri 33 yararonguye cyane yarongwe ntago yigeze arongwa kubera cyatarongwe ubuse byakunuka ugize imyaka ingahe njewe imyaka yanje njewe ni gisi cyo ubimenye utumenye ndukomwe n'umuntu ryese ngiye gusoza ikiganiro musubiza ikibazo byakunuka kubajije Yesu yararongwe nimba koko mutwigisha ngo tugendere dutere mu kirenge mu cya Yesu okay Yesu ntago yigeze arongora impamvu yari imana yari imana nukuvuga ngo ngiye kugera ikirenge mu cyawe egari kwa uri buze kugera nanjye ruhundi buje umva Yesu yari imana kuko dusomye muri Yohana dusanga niwe jambo kuba yari we jambo yabanye n'Imana nuko ngo mu byaremwe byose ntacyaremwe ntacyaremwe wasoma muri byakunuka kuri YouTube ukavuga uti byakunuka kubera ko akora kumabuno gutya uti toka satani buriya pastor ari kintu kimwe nshaka kukubwira maybe mwirirwa mutuka satani cyane niyo mpamvu twataka ikatuzengereza dore ahubwo we wihaye shitani karakaraka njye ndatwika byihorere pasi impamvu twika umuriro wose utwika ibifite umumaro n'ibitawufite ubu tumvise ra etage usimbihisabe yo kwae makuzi hiye yakwangiza beshi na byishi birimo bivuga ngo ibyo muvuga gutwika nge sinzi gutwika icyari ndu ntugutwika wimanukira none so nyereka ikibiri tuntwike rero kuko uri muravuga ngo uratwika ukimanukira ese nge sindi gutwika nge ndi kuvuga aka kanwa mvuga haravamo amacandwe kandi arakonje iyo tuzanye ibyo gutwika ahubwo n'ubuyobe ni ikintu cyazanywe tutazi iyo giturutse tugihamya mu bantu buri wese aragifata nkuko yageze igihe umuntu azana akantu kagata kamamara hari ndagaswi hari ibyagereza hari ndagaswi ingingi hari ibiki n'ibiki ibyo byose ni byagiye bizanwa niko tutazi ivuko ryacyo pastor nimba ushaka ko byakunuka kizwa azakira Yesu Kristo gute uretse byakunuka byakunuka azakira Yesu Kristo gute namwe abapasiteri musambana bamwe barasambana abandi bararwanira ku mbuga nkoranyambaga warabibonye byakunuka ni iyihe mbutazi reka tuvugishe ukuri bari abapasiteri b'icucu barwanira ku karubanda nkubwije ukuri bari abapasiteri mbisi ibicucu nige twazahura mbisi ibicucu niba uri umushumba ukaba utashobora gukiranura intama ahubwo ugafatana n'umushumba mufatanyije kuyobora za ntama mukarwana muri ibigoryi pasiteri ni umuntu turabanza tubyumvikaneho ese ko Yesu atakubisa bo bari nyine nyumva yafashe mu isokozi ibintu yakoze yarageze icya mbere impamvu uri kugera ikirenge mu cyane ntabwo tugera bari kugera ikirenge umva yemi ntabwo nge mbavugira byakuno ni ibicucu urabihamya ariko ubundi reka nkubaze ikintu kimwe erega kenshi hari ibintu abapasiteri nabo bigira wabisesengura ugasanga nibyo bigira ni gute uvuga ko uri umukozi w'imana ukaba ugenda n'amaguru kandi bose wanyu ari umukoresha wanyu ari bose ariko rero imana irakene ni inkene none se ubu ngubu ko naje hano ikagugu naje n'amaguru oya ariko n'abakene barahari onya nyenga none se ubwo ntiwisubije n'abakene barimo nyine urisubije wese kuki ukina filimi bagafaranga ndi kubabona ku mamodoka atandukanye wehe kuki na filimi zute se nimba arayabo bo biramureba niba araye kuko gende bibindeba kabiri ubukire nemera n'ubwanjye ariko wowe tandukanye umukore nge tandukanye umukore burangiye sinzi nari nshatse kumusubije nge burangiye na boss wanjye simuzi njewe kuri YouTube sinzi ngo mpembwa nande ntabwo bizi simuzi ariko ufata amafaranga niba ari shayitwani niba ari shitani nkorera niba ari imana simbizi
mwisi nta muntu no mugira boss boss w'umuntu niwe niwe kugitike ubundi boss wawe wa mbere nubwenge ufite kuko uwo mu boss atakubonye ata nuwo Yesu uvuga ata utaravutse ako kazi uvuga yaguhaye nako yago ese ko mbona bese bashize amasezerano bitageze haraho bajya bajya kumurega wenda wadufasha Yesu se nta umurega ah mugane ko muri abakozi b'Imana Imana kwambuye uyiregira ariko Imana yacu ntiyambura reka nkubwire impamvu itambura none se iyo bakwirukanye mu rusengero aya ceceke iyo bakwirukanye mu rusengero kandi wari umukozi w'Imana ofisi yawe ari mu rusengero ntubukuye ku kazi none se abo birukana n'abadafite Imana impamvu umuntu wese ceceka tuzabona ejo ntazabona bagukenyeje rushorera bakubwira ati je nta birombamo nta biro nigeze njyamo bampa wenda nashatse kugira pasteri ntabwo nabyemeye reka nkubwire cyambere naje gukizwa nakira Imana nyakiriye muri jyewe ntawe mbwirije nge numvaga ntazanakizwa n'Imana narayarwanyirije nanywesheje ndi umuntu wanywesheje Bibiliya itabi Bibiliya niyo yatumye nywa igikamba kuko nararebye nsanga mbona barokore barirwa bavuga ngo Imana ndavuga ngo iyi mana ko kwibaho ngiye kufata biri abavuga ngo ni bibiliya mbinywesha itabi niba ari yizazi y'inyambure fati ya mbere y'isezerano rya kera nyinywesha itabi uratwika mpita njya ku gikamba mva ku ntore mva kuri filitiri na za SM n'izindi ndangije buri munsi nanywaga ese nanywaga amapaki atatu y'intore ubukene bwatumye njya ku gikamba ni bibiliya mpita ntangira nyinywesha itabi mbona iyo mana iracecetse fati ya kabiri mbese warayizibishije fati ya kabiri nayo nyinywesha itabi ndavuga niyo wavugaga na mana naragutimbaguraga njyewe njya ndeba n'abapagani nkavuga ngo barabeshya si abapagani mupagani uvuga imana karo icyo ni ikindi kiganiro ni iyindi interview wenda dushobora kuzaganiraho ariko byakunuka tugana ku musozo byakunuka ngiye kuguha iyi mikoro yanjye pasteri umubaze ibibazo bitatu ushaka arabigusaza ibyo bibazo bitatu byose arabigusubiza mu munota umwe wamuhetishamo yego cyangwa oya ni wowe ufite ukugiye kumubaza na Karosi nawe urabaza byakunuka ibibazo bitatu na byakunuka ukabigusubiza arabizi ubundi dusoze ariko nturangize iki kiganiro utampamagarire pasteri Joel sibyo turaza kumuhamaga kuko pasteri Joel buriya ejo bundi yankinnye kumubyimba urumva bo pasteri reka twikomereze reka ngiye kubaza ikiwende kibazo cya mbere kubera icyo abapasteri buri gihe mukunda kuba mwifunze mu ikote impamvu ikote ni ry'icyubahiro zarewe minisitiri utaryambara na kampani ikomeye yariyo yose uzayisangamo abakozi bayo babamba amakote bo ikindi kibazo cya kabiri muri iyi minsi ikintu kijyanye n'imyambarire cyarahindutse yego pastor yuri kubwiriza ukabona nk'umukobwa wicaye nabi mu bandi ba Kristo yambaye nka kamene yagize gutya nyine nk'iyambaye agakariso kumwe urumva kamemo kaba kagaragara muri wowe uba wumva umeze uti njye mbyakira nk'ahisegeze kuko uyu munsi nubwo nkijijwe ntabwo naje ntabwo nge nagushyiramo icyo gukora uyu munsi nubwo mbwiriza abantu ntabwo nababwira ngo muve mu byo murimo ngo shyireho ingufu Imana ihamagara mwijwi utarahamagawe rero abo ngabo bagomba kwicara ari baderira kuko abo niba abapasiteri baguyemo kuko umuvuzimu umupfu w'indaya we waraje ari mu bari abo bashumba winjiriye idini bivuga ngo rero kubona abo ngabo njye mbifata nk'ibisanzwe kuko atari uwanjye Korodini w'Imana nashatse nta wundi muntu wanerera ariko reka dusabe emi azadusurire Korodini w'Imana nabuge muhamagara bazagirana ikiganiro oya muzagirana ikiganiro ngenda sa iyo randevu ndayibasabiye muzagirana ikiganiro ikindi kibazo cya gatatu nca kubaza pastor ufite ikizere cyo kwimana izagaruka nako Yesu Kristo azagaruka Kristo Yesu Kristo aragarutse oya Bibiliya iravuga ngo dutegereje kugaruka kwa Yesu azaza nk'umujura kandi azaza nk'igisambo ubwo byubahwe
Dore impamvu nkubwiye ko Yesu Kristo yagarutse. Sindi kugiye tavuze ko azaza nk'aba pastor akavuga ko azaza nk'umujura. Dore impamvu Yesu Kristo aza nuko umujura ari kamanze ngagusobanurire. Nubwo bya bibazo byarenze no kuvuga ngo impamvu yavuze ko azaza nk'umujura. Umujura aratungurana. Ariko amaze kuvuga ngo azaza nk'umujura yongeye kuvuga aravuga ngo iyo umujura aje mube maso. Kuko umujura iyo agiye kwiba abanza kuboha amaboko akaboha umunyembaraga bivuga ngo aratungurana icyo kintu yishushanije nawe ariko atashaka kwigisha ibijuru ikigaragara Yesu nashaka ko ari umujura ariko amubwira impamvu Yesu yabambanywe n'umujura ati nzagaruka nk'umujura kushinana rimwe byibuze impamvu yatanzwe yatanza ahabaye abajura babiri ibisambo bibiri icyambere kimwe cyaramuhakanije kiravuga ngo niba uri umwana w'Imana dukize nawe wikize icyakabiri kiravuga ngo mwami wowe ntunahangaye uhangaye Imana Yesu Kristo ntabwo nkwise umujura Imana imbabare nsabye imbabazi ariko nyine cyari cyigisho nyine oya ntabwo ari nange mbaza ngiye kukubaza none ko wewe wambwiye byakunuka karame irya mbere mbaza kugira ngo witwe byakunuka wabyiswe nande byari biturutse impamvu rega ubundi se kukiwumva nahora kukiwumva nta kwitwa byakunuka ahubwo nuko ibinuka byose nta kiza kibamo ndindavuga ko nta kiza kibamo ubuse wajya mu bwiherero ukarira imborero za gaciro kayo uza amafaranga igura ibyo byose ntago nkeneye no ibyo ni ibintu kwitwa byakunuka ni ikinyuranyo cyo guhumura akora kansubije icya kabiri wahoze umbwira ngo ubusambanyi buraryoha gusa sa igitsina kiraryoha ese ikiza n'inyungu wabonye muri ibyo bintu ni ikihe pase reka nkubwire nta kiza kiba mu busambanyi habe namba sibyo kandi ibiryoha byose ntabwo ariko bitugirira umumaro icyo nicyo kintu nshaka kukubwira kuko uzarebe unywa inzoga ugahita ujya kuzinyara zigashiramo ejo ugakomeza ukanywa izindi ukazanywa ubuziraherezo sibyo hagusambana biraryoha kambaza ikindi ikindi ndi njye sinsambana nta n'uwo nshishikarije gusambana ako nasambanyeho ikindi ndi ngiye kukubaza ni iki byakunuka yakora kugira ngo abe icyitegererezo cye n'umuryango we n'abana azabyara n'abamubyaye bakabiboneramo inyungu mbo ikintu nakora ari nacyo kintu nshaka gupromete abantu nagiye nabivuga kenshi byakunuka mfite isezerano ryo kuzaba umukozi w'Imana abyumvise sinzi igihe bizatangirira yego sibyo sigaho kwizera guke na wawundi yakizwa twibuke ko Pawulo nawe yari umwanzi w'ibyiza yamufasha atunguwe yemera gukizwa uko intumwa ya Yesu yamamaza ubuntu bwe irashira ba ngayo ngoko urakoze cyane usubije ikibazo nari nkubaje neza kandi Imana iguhe umugisha ndabigusabe nk'umukozi w'Imana ntabwo nsinzwe kuko impamvu natsinzwe ni uko uyu munsi byakunuka ni umuntu wasubiye inyuma ariko yaraze Imana ushingiye ku gise paste impamvu nicaye aha ngaha Imana imbwiye ko usubiye inyuma ariko waruzi ukuri nuko ukuri ndetse si uko wenda wakwirengagije ahubwo ubuzima bwatumye ureka ukuri ntabwo rero byakunuka buriya paste reka nkubwire twese twagiye dukora ibyaha sibyo ariko nubwo twakoze ibyaha hari ibyaha dushobora kuba twarakoze ntabwo nabyita ubuyobe kuko njye sinshobora kujya gusambana kuko nzi neza ko gusambana atari bibi ariko nyuma y'ibyo ndashima umusaraba ndashima
ariko cyane cyane ndashimo mwami Yesu iri ni tangiriro ry'umunezero wanjye aha ni umutwaro wamvuye ku mugongo Imana igukure mu byaha mu izina rya Erega wa umuhanuzi n'umukozi w'Imana Ahubwo ndasoza ngo sengeye Yes rero mwakoze kubana natwe kandi nizere ko mwishimye kandi nizere ko ikiganiro dukoze mwese hari cyo kibigishije cyangwa ari cyo mukuyemo n'icyo mwumvishe byakunuka reka bagusengere nk'uko pasteur abigusabye ubundi dusoze mwese Imana ibo mugisha byakunuka Asante sana pastor nawe asante sana nubwo wari wanze kuma chance kwa gukoza icyaha oya no muri rwo kwirinda corona yes rero imani bamugisha mwakoze kandi kwemera kubana natwe byakono reka nje kuguhamagarira Joel okay reka bagusengere ugiye hehe pastor nkubita vane igendera Icara cyane n'igendere nje ngiye kugusengera ntabwo mba wenda sindi buguhane ahubwo Imana ikugirire neza ibashe kukubaka kandi nikubakura bawubaketse ukurura kuzi isozo kuri wowe mwami Imana ndagushimiye uri Imana igira neza uri umuhanga urutabahanga ni we nyiri umuhanga uri Imana itanga ubumenyi evoada piswada agria so many five stars uyu ni umukozi wawe ndamusengeye mbaraga zawe zimubeho ubutware bwawe bumubeho mugirire neza usohoze kwifuza kwe ibintu byose bimurwanya ibimuhiga n'ibimutera ubwoba ibyo bitera ubwoba ibisubizo yabuze kugira ngo aguhindukirire ubimuhe nyiringabo uri Imana idacimanza ahubwo ubasha kusohoza imanza z'abagusenga n'abagusaba waravuze ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ngo wazafashwa no gusenga uyu ndamusengeye nibyo koko imbere y'abantu ashobora kugaragaza ko ari umunyabyaha ariko kuri kumutima we abandoenia abasha kumenya ngaho mwigaragarize nirukanye ubugome bw'abadayimoni ibimuba byose ibyaburaho nk'ibitekerezo mbaraga zose ndazitatanya mu izina rya Yesu ngaho bana nawe umufashe muri byose n'iki kiganiro gihe mwami enoti wa Steve kugira ngo ari wese utara kumenya hindukire ndagushimiye uhimbazwe gitare cyacu ngushimiye ibyo ukoze kandi ufashe wari wese uzakurikira iki kiganiro ndetse n'uyu munyamakuru muhumugisha na cameraman muhumugisha ndawusabye kwavuze ngo icyo tuzaboha mu isi kizaboha ndetse icyo tuzabahora kizabahorwa nsabye ibyo ngibyo n'uwari wese ukurikiye bashe kumumugisha ibibazo bashe kumusubiza kandi ufite intambara bapfushije ubihanganishe abarwayi bakize mbaraga zawe zigaragare gushimiye ibyo ukoze bisabye mu izina rya Yesu Kristo amen nuko kiba gusengera ukanwe mba nkontorora ariko ja